rwose basigire kongerwamo rekabe naho duhera nyirumukwizira bita pyramide renversée yego bita invented pyramide wayize sa muri seka ruya cyane wera kuri masubasela kombi kandi kuri rese kumavubi update zihari nuko nyuma ya Maxime wongiwemo harabandi bakini bagomba kongerwamo umwe uvugwa ni mu kibuga gato urumva nyine umutoza Frank akiza harano yagiye abona abakinyi bakwiye kuba ari benshi akibona mu izamu abazamu babiri afite aravuga ati nkene yundi uretse na gayeruzaza ariko nkeneye nundi urumva mu kibuga gato rero yaje byabona mu bakinyi afite bakina nimero 6 ubwo urumva ni safe ariko safe ntabwo ameze neza n'ubizi ko yagiye muri nasiyonali yaramaze iminsi afite imvune baramukandagiye ntabwo ari imvune ni igifu umugenzi yaramukandagiye agiye gusera urundi ku kaguru ntabwo ameze neza rero ntabwo ari samples ubwo rero undi mukinnyi usigaye wakina sisi ni Jihad kandi Jihad urabizi ko muri iyi myaka ya vuba bari kumwegeza imbere ariko rero dukeneye undi mukinnyi ushobora gukina gatandatu mu gihe safe yaba adahari Frodoire kuri umva yamuhamagaye nka preselection ntabwo tubizi neza ko azaba umukoresha mu bakinnyi 23 agomba kwifashisha ku mukino nibwo bwa mbere ahamagawe ntabwo wahita umugenderaho birumvikana kandi ariko ati nta wundi mukinnyi wenda waba uhari wigeze kuba akina mu ikipe y'igihugu cyangwa se byiriho wenda ikora ariko ari umukinnyi w'ikipe y'igihugu baravuga ati arahari ubu rero umuntu bita mugisha boni kasemiro arimo bakinnyi bashobora kongerwa muri ikipe kugira ngo baze kuziba icyuho gishobora kuba kiri mu kibuga hagati cyane cyane kuri 26 bitewe n'icyo mwarobagiye nibaza niba abatoza bahamagaye batazi kasemiro kasemiro ko ari umutoza ukora umukinnyi w'ikipe nasiyonali akaba aragiye muri shampiyona nziza kurusha u rwanda ariko nsize gute byanze iby'amarankine bye bya muri ferwafa ntabwo mubizi ngombo ngo yanze ngo kuza ngo muri class ya kabiri muri economic class ko yaje kuza muri manzi ko bamuhamaze kandi muri manzi ntabwo byibuka icyo gihe ariko manzi kuza ngo manzi ko yaje ariko for this time manzi yarahamagawe ariko manzi yaraje kese kuki kasemeza yari yahamaze kasemiro umukinnyi w'ikipe y'igihugu wagiye muri shampiyona nziza ni upgrade arakina ese yari ndike ko akina muri sand weekends kurenza na lag akina none se sand weekends yo mu cyiciro cya gatatu muri Suwede utekereza ko irusha icyiciro cya mbere mu gihugu cya Libya ariko nanone igihugu cya Libya mu kipe muri Libya abantu ba Cristiano nuko tumushobora neza kwizigira ni gute abantu bapfunga itike like murimo murishimye murangiza ibyishimo by'abanyarwanda mupfunga ibintu by'amatike mwe kuba hari umuntu umwe kandi abatoza b'ikipe y'igihugu kuva kuri Rwasamanzi harya na Jim arimo Rwasamanzi na Jim nibo bahamagaye kubera ko umutoza mukuru ni bwo yari akiza ntabwo aza abakinnyi hari umuntu yarebye umukino umwe gusa bashobora gusobanurira nk'abanyarwanda hari press conference yaryo ryari n'uyu munsi irahari ahubwo se ubu ntiyarangiye bashobora gusobanurira abanyarwanda impamvu batahamagaye mugisha bone rero nk'uko aseri dufite kuki muto dusimukirayo kandi sefu bahamagaye nyine ntibaje ari impamvu yahamagaye kuko nabaje hano sefu yarakize sefu igisebe yagize mani iryinyo rya godiyo ryamurenga igisebe cya santimetero utari munsi y'ebyiri ariko sefu arizi ariko igisebe yari afite kuva yacukutse kuva yagize ngo urushaje igisebe ndakubwira ikure cyakira munsi y'ukwezi ntigeze agaruka muri crepe igisebe ntikirakira uramuhamagaye acyambariye nk'isogisi urabizi ko muri crepe afite icyo kibazo ararwaye uramuhamagaye usize umukinnyi wagiye muri shampiyona nziza kurusha u rwanda w'imyaka 24 umukaseri mwiza muremure gukina bihora wahanganye na ba Cristiano ejo ni mu rushanwa ry'abarabu ukina mu buryo buhoraho witwa mu gishaboni are you serious bamuhamagaye ko depari bamugaye mu kaseri musha ninde ano bigaragara ko bibera mu bintu bibera muri ekipe y'igihugu biravuga ko bashobora no kongera muri mwataka kuko ari kajya barimo hafi hafi batatu umuzamu twamubonye kasemera ashobora kongera bajya mu mashaka no kujya muri mwataka uri turamuvumbura neza ariko none nyine urebye bataka afite ni abataka bakiri abana ni ba Mushya Didier ni ba mugenzi byembe nini ni abataka nyine bari aho ngaho basanzwe batarazamura bati naho hano hantu ukeneye umwataka ngiye mumubabaje munzanire umwataka abagonderero yibe ubataka ntabwo turamenya ugomba kujyamo tukaba rero tukomba twitonze yewe ibyo kongeramo abakinnyi muri ekipe y'igihugu tekereza ko dufite ikibazo gikomeye kirenze no kuba tudafite abakinnyi kubera ko iyo udakeneye urumva kwizigira ufite abana umwana rero gusabye ngo ngurire inkweto ubanza kureba ngo izo afite zo azifata gute arazambara cyangwa se izo afite koko ziramuhagije
niba narakinyi dufite abatoza batabazi abatoza bitwa barwasamanze n'abakinyi niba bushura kujya muri cyo kintu cyo kuvuga ngo umukinyi kwere impamvu ntazi ni muri umwabagare ari umukinyi mwiza dufite ku mwanya we abandi bakinyi muzashaka bo iyo message wasabaza abagara umfurere babo bimeze bite hano niyo nzima kipe yarakina ameze neza abo ufite urabakoresha kuko kubakoresha neza dufite ikibazo gikomeye kirenze ko hari abakinnyi dukeneye muri ko hari apema vubi dufite ikibazo turarwaye umva mubwire bya bindi bigenderwaho kugira ngo uhamagare umukinnyi ntabwo byitabwaho n'inshuro nyinshi bahamagara ba benchen ibi ni ibi ariko wa monitoringaga yo YouTube kuko twabaje n'ikibazo ibitekerezo n'abareba hari uwitwa game sport ati nibahamagare kapiteni w'abanyarwanda haruna niyo nzima ameze neza urahereza umukinnyi muri retirement atarigeze ari tari Olivier Jacques Nyaka ingahe tatu n'irindwi n'iminsi mirongo ntabwo ahetse asemira ntabwo agiye guhamagarwa imyaka mirongo ine n'umwe y'amavuko arimo aratsinda ibitego muri krebe muri ekipe y'igihugu aracyahamagarwa Cristiano 39 hafi agiye kwivuza ako nkira kipe ari na siri yo muri Libya ubu na abantu babaswa cyane batazi imipira mutumye nsubira muri provisional squad usanga barahamagara umukinnyi bagahamagara n'umubenceri we tubwire urugero bamuhamagaranye na Claude niyo mugabo ku ruhande rw'ibumoso ngo bahamagaye abakinnyi batatu yego nyine kugira ngo bahamagare nyine umubenshi bahamagaye Ishimwe Christian bahamagara niyo mugabo Claude bahamagara na Manishimwe Emmanuel Mangwende urimo nabyumva bo Mangwende niba hari imperative mani ukina kuki uhamagara Claude na Christian wahamagaye umwe wo kwasimbura mubasaka bahamagaye abakinnyi batatu bakina ku kuruhande none se Mugisha Didier na mugenzi byembe ngiye kuri uwo mwanya nzi ko bahamagara abafana muri polisi aho bahamagara abakinnyi batatu mugenzi byembe na Mugisha Didier bakina ku mwanya umwe muri polisi kandi uretse ko hari jyewe na mashami ashobora kugahengera ariko bakina ku mwanya umwe muri polisi muri apera kina kanga umubenshi urumva umuntu bita muhirekebe yahamagawe akinnye kanga imikino hita se imikino ibiri imikino ibiri iyo mikino yabanje urimo urabyumva warangiza uhamagaye muhirekebe ukinnye imikino ibiri ayikinnye yari amaze amezi arenga arindwi adatsinda mu kibuga hari hamwe na yunzi ba kapiteni wirirwa mu kibuga we na Hassan na Hussein Shabaran Tabarara barahana na undi pasi ndatsinda baduha update ejo vuze nani cyane hano yunzi urambwira impamvu uhamagaye Kevin ugasiga Haruna Haruna muri tare ngo afite imyaka myinshi waramubyaye ni wowe uzi yavuki arengeje 33 n'ingane niri oya ifite yose bako bakiwufunga hano ni yakina twamubonaga muri Kigali ubu bagasaba bakari bafite imyaka ingahe ntabwo yabaga muri Cameroon Vesa bakara tinga Haruna maje uko meze muri Libya aranga aranyakina ngo muri Libya tumeze neza champion twarayitangiye tumaze gukina match ebyiri twatsinze imwe tunganya indi Meze neza baza mu kibuga cy'Inda nabo kibuga cy'Inda ikibazo gikomeye rero ubwo reka tujye mu kigano itangaza mu kuri mukanya twumve ndibyo umutoza zo kudutangaza turamenye kapiteni ko na kapiteni ngara barimo turamenye kapiteni wari tujyane muri camp aho ubita za jinja majyaruguru ya Uganda jinja na gahinda gukurikira kandi ngo mwera uturutse bakuru muri kwira hose Sekafa abati imyaka 15 twasezeze kwikubitiro tujya muri kimwe cya kabiri twatsinzwe na Tanzania ibitego biri kuri kimwe bisanga bitatu Zanzibar yari yadutsinze dusezererwa dutyo tutarenze umutaru abana bariya bana ni ikipe bari munsi y'imyaka 15 bivuga ngo mukuru afite 15 abari munsi y'imyaka 15 mukuru afite 15 hari aba 14 n'itatu n'ibiri urebye uburyo igihe bidufata gutegura abana n'uburyo dufitemo inconsistence donc tudahozaho mu gutegura abana ngo bagire sisiteme bakuriramo navuga ko ni sekiteri ya development irimo gutangira navuga ko ari umushinga urimo gutangira batsinzwe ibitego bitatu ku busa na Zanzibar batsindwa biri kuri kimwe na Tanzania urebye mu buryo bwa nyabwo ni improvement byongeye kandi mu buryo bw'umupira ikintu cya mbere kiriho nuko nibura bitabiriye
bravo kuri federasiyo ko barashatse abantu bakitabira kuko muribuka mu myaka y'ibishize imikino y'abato yarabwo twayitabiraga abantu bari ku ishuri ngo bari mu gihe cy'amasomo nta bakitabira amarushanwa ikindi cyo gushima ni cyiza cyo gushima afite imyaka kwabaye mu nimba ufite no gutsindwa libu yabigiyemo ibyangombwa y'icyoba ibaye abana ba ikipe ya libu libu yari tonziye niba koko nta wemeza 15 Icyakabiri fwa kubona taranye niri mushwa kumona barigire bitewe yatsinzwe fwa kubona umwana z'umupira icyagatatu noneho buriya nta mwana utsindwa ariga watsinwa gute ku myaka 12 watsinwa gute ku myaka 13 kumyara atsinwa mu kimya ka 30 ko nacyo yapiga ziri ya Pierre bari kwigisha amangwende kibazimenye ubu ngumu pito ba umborenga na baseru mogo kibazi ubu ngwa ari ku mwana hari ibintu byinshi ataramenya ku mupira bi basic ayo barabyiga umwana rero itsoke kujya ugatsindwa umwana moto ikiza nuko twa twizeye ko afite imyaka 13 nine ejo ndi batongera babitabira indi rushanwa bazi bakinda ama league y'abana mu Rwanda bazaje nabeza kurushaho nabwo ko rero bavuye muri Paris Saint-Germain Academy batwara igikombe cy'isi byaragize abana batwara igikombe cy'isi Mwagabu na regi Mwagabu na regi na agrimu Nijisagara Ape, polisi na jisagara
aperi polisi na gisagara na kepura na kepura na african ubumugore woni aperi polisi rwanda revenue IPRC kigali na ruhango rege yakuzagashya niyakitabira kandi niyifite igihome giheruka rege ngo yasobanuye ko ngo ifite ibibazo by'abakinnyi kuburyo ngo nta numpaseri bafite abakinnyi menshi barangira amasezerano muri rege ni ikipe igiye kongera kubaka bundi ubu rero yabitangiye kubaka imaze gusinyisha abakinnyi batatu mukari muri gitondo ivanye babiri muri gisagara umuvara Ronald sagara yanjye imuza na nyina gisagara abanze aleko numvirangira nanda yisaba Silvestre nawe yaje nanda yisaba baza nyina muvara Ronaldi ndetse na Samuel Niyonshima uyu ni Tyson ni Tyson bamuvanye muri AP abakinyi batatu Tyson muvara na Silvestre baya kazi mushumba sha Muri basket sore muhanga cyane ndetse na Nkusi Arnaud wakinaga muri APR Basketball Club n'abasore bari basinyishije rege mu nguni zose niwe hanyuma hari rushanwa ririmo araterwa urugari rya basketball rizahuza ikipe nziza y'abarundi n'iy'abanyarwanda z'ubumanu yes nuko dushoje urubuga rw'imikino kuri radio Rwanda twashimira cyane papa utama mwira ngo yageze ino mu Rwanda azaza tumuhoste tuzamuganiriza namwemere cyane ubundi atubwira amakuru y'ubundi rwose papa utama indonido numwe muntu wajya batwa updating rwose arakabyaga bisa namwemere cyane y'uburundi mugabo uzocuza hano ngaha ariko yemera abantu bakisha papa utama abantu mwete n'abapinga cyane papa utama afite akantu gafa yenda kumera nka Eric na Kimana Romoa Lorenzo wakoze cyane rwose ndagushimiye ibe nawe wakoze cyane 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 cyane